turabanezerewe rero nk'abashyitsi ndagira ngo mbasabe izo ntore ziri inyuma hafi aho babanguke tubashe kwakira abashyitsi bacu tubashe no gukomeza gahunda ubuzima bwacu twese kandi ko mumbona nitwa Paul Mbaraga ariko ndi intumwa yabize umwami Yohani mwabonye ko nazanye n'urungano rwanjye ariko hakaba harimo n'inkumi n'abasore bantumye kugira ngo tuze dusangire ibirori mwari murimo ariko kandi dufite n'ubutumwa bw'umwihariko basaba guha umwanya muba mufite muri uno muryango wa Adawiyeje. murakoze kunyemerera ijambo. murabizi ko atari ubwa mbere tuvuye, turabashimira kandi uburyo mwatwakiriye ahantu hose, twibukiranya ko umubano wacu atari uwa none, bahoze tugenderana, abana bacu bahoze bagenderana. Twagize umunsi wo kubabwira ko hari umwana wacu washimanye n'uwanyu, basaba irembo murabitwemerera, hanyuma dusezerana ko mu by'ukuri uyu munsi turi buhure tugira ngo tuzuze amagambo, ari ukugira ngo wenda n'abandi babyeyi, inkumi n'abasore baba batariyumviye ayo magambo, kubera ko twahoraga ari bake ibihe turimo murabizi. Uyu munsi twagira ngo twerure noneho tubabwire ko icyarembo twabasabaga atari ukubakinisha, twaje twifuza gusaba umukobwa wanyu umugeni, kandi twaje twiteguye, dufite ibyangombwa bijyana n'umuco. Nimunyemerera ndabibamurikira. Niyo mpamvu kuri uyu mwanya nk'uko wari urimo bitubwira, rwose ni byiza ko imiryango yacu yagiranye urukundo kandi ikifuza gusabana abageni. Ibyo twagiye tukubwira bitandukanye mu buryo bwo gusaba umugeni, kugira ngo urabizi rwose mu mwanya nawe turawuguhaye. Murakoze cyane, abamera amashyi. Mu by'ukuri mwari mwarampaye n'ubundi, uyu munsi kwari kugira ngo tubivuge ku mugaragaro kandi twubahirize umuco. Ariyo mpamvu hano hari ibijyanye n'uwo muco twagendanye, hari isuka, twese
bahinzi, iyi suka niyo kugira ngo nyine tujye tumenya guhahira urugo, duhingire tweze. Hanyuma kandi hari iki gicuba cyo kuvomera kugira ngo ari ibyo twateye igihe izuba ryateye dushobora kuvomera no mu rugo. Kandi amazi aba akenewe buri gihe, amazi ni ubuzima. Nzi neza ko muri aborozi natwe nuko, kandi iyi nyanjuru niyo kugira ngo bajye bakura ubwatsi, baca ubwatsi bwo kuba ari amatungo mato, ari amatungo makuru arakenera, ndetse nacyo akaba ari ikivomero kugira ngo amatungo nayo atazajya agira inyota. Amazi arimo, kandi n'iki kivomero nikizajya kivoma kizanamo. Ibyo ni byo umuco udusaba, bindi tubifite ku mutima, kandi nimunyemerera ntabwo ari igihe wisabira, ndaza kubereka n'umuhungu wanjye. Ibikoresho bitari bike. Amagambo bavuganye numvise baduhaye ibikoresho byo kuvoma no kuvomera, no turerekeza mu mpeshyi yenda koko Imana ibaho umugisha. Birashoboka ko babitekerejeho koko bakabona hano hantu ni mu bisi, kandi ibyo bikoresho birakenewe, ni byiza. Kugira ngo umbarize n'abandi muri kumwe, cyane cyane ba nyirasenge w'umukobwa, niba bampaye koko umugeni nk'uko mwamumpaye atagira. Hanyuma ninumva ayo majwi, nimara kumva ayo majwi, munyemerere mu muco wacu nanone mwize kutubwira ko umukobwa wanyu ari mu runkwere, nabyo bikurikire. Murakoze. Murakoze cyane. Icyo yongeyeho ni uko mvuze ati buriya ninza kubona abantu babyemeje ko mu mpamvu, sinzi niba noneho ahubwo agiye kwasa umugeni ubu nonaha, ariko ubundi yari yadushyikirije ibikoresho ko ba nyirasenge buriya ntibaza kubyumva. Kunganira umusaza aracyabitekerezaho, kandi yazanye n'abandi bamwunganira, kandi yaje mu muryango nawo utamugora, kandi yatangiye avuga ati njyewe nzanywe hano no gusaba umugeni muri uru rugo, kandi aza kumusaba azi yuko umugeni ahari. Buriya rero yari yabanje gutegereza ngo yumve ko mumwemerera, ubundi ababwire neza uwo abasaba uwo ari we, kugira ngo abereke n'uwo arimo amusabira uwo ari we, noneho kugira ngo n'izindi gahunda zikomeze. Ntabwo yayobewe icyo avuga, ahubwo yabanje guteguza, abanza no kwerekana ibikoresho by'umuco nyarwanda biza mbere, kugira ngo izindi gahunda zikomeze. Arahari rero. Nibyo rwose. N'abandi bagira izindi ijambo barivuga uko batazi uwo nsaba uwo ari we, ariko uwo nsaba ni Tumukunde Christine. Nababwiye ko yari izimano ku birori mwarimu abasanganye, naho ijambo ntabwo nari kuvuga ijambo ku inzoga, kandi inzoga zaje zijya zinyura mu nzira zagombaga kunyuramo. Rwose ndumva nizeye ku mutima ko abo mu kigega bazihaye ijisho. Rwose rero nyakubahwa Paul, ntaguciye mu ijambo, tuguha umwanya kugira ngo usabe umugeni.
cyakora nyihanganire sindi busubire mu magambo inshuro 3 oya nibyo rwose bose mugeni namusabye ndabinginga ngo tuzirikane na ya saha yo kwa pasitori namuritse umuco mu by'ukuri ari ukugira ngo mbereke ko nubashye uwo muco nk'uko namwe nzi ko muwubaha ahubwo yenda kubera kwihuta cyane mba nabanje iyi nzoga Yohana azi ko ukunda cyane by'umwihariko aba ariyo mvuga ko nasabiyeho maze rero ugubwe neza ntusubize inyuma ahubwo dukomeze dutere imbere. kandi ikindi tumwongereraho mu muco nyarwanda hasaba inzoga ariko iyo ni inzoga idasembuye, iyo ni vino idasembuye, iyo niyo aje gusabiraho umugeni. iwacu turi abakristo kandi twemera Imana kandi ntabwo tujya dufata inzoga ngo tuvange n'ibidahiye. ubwo rero uyu ni umutobe rwose kandi umutobe turawushimanye ndumva igisigaye ari uko twawusangira ubundi tukabaza ba bandi niba bari butwemerere kuduha ku mugaragaro. Nyakubahwa Feliciyani rero ba nyirasenge na ba se wabo hano hirya hari abambwiye nabo ngo iryo jambo bararyumvise, hari se wabo ngo ushaka kugira icyo avuga reka mubererekere gakeya nawe agira icyo yongera. nanjye mpagaze hano nk'umunyamuryango mpamvu uriya musaza ubanza hari ahantu mwahuriye mushiki wanjye ko ntemera ko tanga iwacu turakosha turabikosha ijambo gukosha ko ntigeze numva murizanamo murarikikira kubera iki umugeni wacu ntagomba gukosha, mushiki wanjye agomba gukobwa. Nabyumvise umusaza yaravunitse ariga aramuhira amashuri none nadukwere n'inka 10 inyana 8 n'imfizi izo ebyiri kuvuza kugira ngo rwose buriya urakoze cyane. Nijye nyasenge w'umwana ndi nyasenge w'umwana. Ibyo mwavuze byose ni byiza ni ukuri, ariko iwacu no mu muco nyarwanda usaba rigenda nuko dukosha hagira ngo twumve niba mwari mwarakwaye kutari hano cyangwa niba muzaduka cyangwa niba mwaratangiye ubuntu tubone kuba mugeni. Barabahereye ubuntu nabyo twabimenya, ariko umugeni turamubaha itegeko kuri twe. Nibukije ko tuganira dutegura ibi byose rwose bari waranteguje ko umukobwa wanyu ari Murorunkwere, ntacyo wirengagije kandi n'inkwano twarayemeye ndetse kugira ngo mutagira ngo turababeshya twaje tuzanye mu rwuri rwacu inka nziza z'icyitegererezo, ariko twari twaranumvikanye ko kubera urukundo ruhebuje umuhungu wacu afitiye umukobwa wanyu tuzagira n'umunsi w'inkwano n'ibindi birori by'inkwano tudafitiye umwanya ubu ngubu kubera igihe gitoya, ariko ubundi inkwano twarayemeye kandi n'umushumba wanyu yabonye iz'icyitegererezo twazanye ku buryo mwatwemerera bya birori by'umwihariko twumvikanye nabyo tukazabishakira umunsi. Murakoze cyane. Kugira ngo nkurikije uko tubiganiriye
ibi ntabwo ari ibintu tuganiriye none cyangwa ngo bibe bivuzwe muri ako kanya. Ba nyirasenge ngira ngo uriya yabyumvise, inkwano bari babizi neza yuko igihe gikwiriye kugira ngo inkwano itangwe, ndetse bakaba atari ibintu bibagiwe cyangwa se ngo babe batabonye icyitegererezo cy'uko bazitwara. N'umwe wari aho inyuma yavugaga tubanza narariye ruswa, ubanza yari afite impungenge ko umukobwa wacu atakowe, ariko abakobwa bacu turabakosha kandi turabashimye mu muryango mwe. Sinzi niba hari undi waba afite ikindi yakongeraho kugira ngo tugenze kubisoza. Yego, ibyo ari byo byose hari uwandi uvuze nari ngiye kuvuga ngo mu magambo yumvikana na wa wundi bakosha agashira impungenge, twumvise ko ikibazo atari inkwano ahubwo ikibazo ni umwanya mutoya. Ubwo rero kubera icyizere dufitiye uyu muryango waje kudusaba umugeni, ko tuzi yuko nta matiku nta n'amatiriganya aba muri bo, kuri uyu mwanya w'impano uzongera uboneke wisanzuye, shira impungenge, impano yawe yemewe ku munsi nyawo wisanzuye uzayibona. Ndumva twashyiraho ijambo, ngira ngo ijambo nari ngiye kongeraho ni ry'uko uko ino mbaga yose duteranya aha muhagarariye mu muryango wa Dawidi tukwemereye umugeni. Ariko by'umwihariko ubwo niko imbaraga zacu zingana, by'umwihariko twagira ngo tumenye uwo musabira umugeni. murakoze cyane. Mbanze nongere nshimire ba nyirasenge hariya hirya mwese, ndabashimiye ibyo muduhaye. Nuko naje kubwiye kare, urabona uko ngana ntabwo ari igihe wisabira. Hari umuhungu wanjye uri hano iruhande witwa Petero, nguko ahagaze. ngo namubonye, yego, harya ngo nuko abantu batakemerewe gusuhuza, ariko murebye ndabona wese kamuramutse. wamwumvise ariko urugero ukoremo wumve n'umusore ntabwo ari umusore, ukoremo wumve neza, wamwumvise ndumva tuzi kore mu bizigira wongere wumve. aruzi namara kubona umwuzuza ntabwo yuze. ni gato kahuraho nyine myaka hari ikiburaho kitaraboneka. Ubwo nanjye ndaje mu kanya ndebe ko bikunda. nuko rero agaturu nyine nako gushima kubera mugeni muduhaye, nkaba mumaze kubona n'umusore nsabira, nkaba nanjye nakwishimira kubona umugeni muduhaye, kuko mbona ibihe bigendanye kuri uyu munota tuvuga bakagombye kuba turi ku muryango w'urusengero. Nanjye ndashaka kubona umugeni dusabye kandi twamubemereye. Ubu rero rwose natwe ntabwo turi bubatinze, ngira ngo baramutegura, abageni bagenda gahoro gahoro, ariko ntekereza yuko ari kumwe n'abandi kugira ngo bamutegure neza nawe aze umusuhuze. Ndizimundu naje mbazaniye, Ndizimundu naje mbazaniye, dore impundu ngo zirawe urwunge, Ndizimundu naje mbazaniye, nzikizobe cy'imitima
kuri aka kanya cyangwa kuri iyi mwanya. Aba bagabo ubona batugendereye urabazi, baje badusaba umugeni twagutanze, urabyemera? Umugeni badusabye zaje zituruke imihari yose, izi mpundu naje mbazaniye, izabyeyi b'impande zombi n'iz'abavandimwe b'abatashya, izi mpundu naje mbazaniye, n'iz'abakunzi babakumbuye, izi mpundu naje mbazaniye. Izi mpundu naje mbazaniye, izi mpundu naje mbazaniye, izi mpundu naje mbazaniye, zaje mu duseke no mu dukangara, izi mpundu naje mbazaniye, no mu dutembere no mu dukwago, tumwe turaboshye utundi turasenze, izi mpundu naje mbazaniye, twose turanoze n'utwabahanga, izi mpundu naje mbazaniye, mana utwabahanga bo kubakunda, izi mpundu naje mbazaniye. Izi mpundu naje mbazaniye, nikitubujije kuzakahogora, izi mpundu naje mbazaniye, nuko gahakoni k'abakobwa, izi mpundu naje mbazaniye, kamwe gatahakara ntibatahe, izi mpundu naje mbazaniye, nikayitasirwa bucuro bwacu, izi mpundu naje mbazaniye, agiye asanze shema ry'igikaka jihingira ry'imihigo mushingangiriro, izi mpundu naje mbazaniye, hakaba ngombwa aho byakomeye, izi mpundu naje mbazaniye. Izi mpundu naje mbazaniye, mama ngize impundu naje mbazaniye, ngize impundu naje mbazaniye. rwose dutegereje umuhungu wanjye ngo ndebe uko amwenyura, mbonye umukunzi mbona bibaye mahwi, ni ibyishimo rero, twese turemeranya ko dukwiye rwose gufata umwanya wo kujya kureba pasitori ko bishobora kutuviramo urundi rubanza. wanyeretse ishusho y'ukuri ku rukundo, ndanyurwa nibagirwa ibyahise, namenye kubahiga mu myitwarire, ibishashi by'ibyishimo binturamo, impuhwe ugira n'iz'abaziranenge, bizwi na buhoro
amarira. Dore nguko uko byaje, uko byaje, umutima wanjye uwiharira wenyine. Byanjemo kwiyumvamo mpita niyemeza kugukunda nona bimenye kuri njye nuko igitekerezo cyanjemo ayiye shenge bisi nuko igitekerezo cyanjemo. Gusura bwa mbere natunguwe n'uburyo iwanyu buri wese yanyakiriye. Urabyumva naguwe neza bingumamo, nsa n'uwavomye ku isoko ifutse. Amahirwe aza rimwe nabibonye kare, mfata umwanzuro wo kugukunda n'umutima n'ubwenge. Dore nguko uko byaje, uko byaje, umutima wanjye uwiharira wenyine. Byanjemo kwiyumvamo mpita niyemeza kugukunda nona bimenye kuri njye nuko igitekerezo cyanjemo ayiye shenge bisi nuko igitekerezo cyanjemo. Niyo ndyamye ntakubonye, ntakubonye, byanze bikunze ndakurota n'ukuri. Byanjemo kwiyumvamo mpita niyemeza kugukunda nona bimenye kuri njye nuko igitekerezo cyanjemo ayiye shenge bisi nuko igitekerezo cyanjemo. Knoxbeat nuko igitekerezo cyanjemo. Dushima Imana ku bwabo. Mu gushima Imana ndabara gatatu twese dutere haleluya dushima Imana. Rimwe kabiri gatatu haleluya haleluya haleluya. Imana nishimwe cyane. Rero bagihagaze nagira ngo bagihagaze bakomeze bahagarare, nsabe mwarimu ntabwo twakoze protokole ndende cyane, yigire hano imbere ashima Imana anasengere iyi gahunda tugiye gukomereza hano. Haleluya. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Bidakaba twese mwiza kandi mbere mwiza wagutegereza. Turagushimira imbabazi zawe n'ubuntu n'urukundo dukunda rwatumye turinda tukaba tugejeje umunsi tugihumeka, izina ryawe ryubahwe. Amen. Turagushimira ku bw'aba bene data bateguye ibirori kandi ukaba ubishoje nk'Imana, izina ryawe nirihimbazwe.
niyo mpamvu umwami Imana Nyiringabo tukwinginze kugira ngo ube mu ruhande rwacu, ube mu ruhande rw'abageni, ube mu ruhande rw'abayobozi, ube mu ruhande rw'imiryango yose. Mwami Imana yishimiye ubukwe bwa bene data, izina ryawe rihabwa icyubahiro. Ngwino uganze kandi utegeke, ukomeze kubyiyoborera nk'Imana, uturinde satani n'abadayimoni mu izina rya Yesu Kristo. Ngwino wigaragaze kandi wiheshe icyubahiro, tubisabye Imana twizeye izina rya Yesu. Amen. Murakoze cyane mwarimu. Reka rero n'abandi twese duhagaze dukomeze duhimbaza Imana. Nishimiye ko Yesu ankunda, arankunda, arankunda. Nishimiye ko Yesu ankunda, nubwo ntakwiriye, kandi iyo ndobye nkamushavuza, ntareka kunkunda ntakwiriye, kandi kinsubiza aho Yesu ari, cyane no kwibuka urukundo rwe. Nishimiye ko Yesu ankunda, arankunda, arankunda. Nishimiye ko Yesu ankunda, nubwo ntakwiriye. Kandi Yesu aravuze ngo mukundane nk'uko nawe yadukunze. Rero urukundo rero hano mu isi rwo rugira amoko atandukanye, ariko hari urukundo rumwe nshaka kuvugaho rurimo nk'ibice nka bitatu, ariko cyane cyane ndibanda ku cyo bita agape. Ni urukundo umuntu akunda undi nawe akamukunda atitaye ku bintu byinshi, ariko muri urwo rukundo habamo n'ibindi bice bitandukanye, ari rwo Pierre yakunze Christine, rugatuma areka abandi bakobwa benshi, rugatuma mu bakobwa benshi yagiye anyuraho abana nabo, akavuga ati ariko ndumva umutima wanjye unyemeza yuko nabwira Christine ko mukunda. Amina. Urwo rukundo rugatuma avuga ati ngiye no kubwira ababyeyi banjye, ngiye no kubwira inshuti n'abavandimwe, ntibigarukiraho, bigatuma atera intambwe akajya niho bakristina kubivuga. Siko bimeze ra? Ndetse muri bwa buzima tubaye hano mu isi butandukanye, nk'uko Imana yari yarayoboye Pierre mu nzira y'ubukristo, ariko agakorera umurimo w'Imana mu itorero rya ADEPR, ariko kubera rwa rukundo aravuga ati kuko Christine ari unyuze umutima wanjye, bizatuma nengera no kuva muri iki gice cy'itorero njye muri iki ngiki, kugira ngo byose n'urugingo rwa Kristo, ariko mbane na Christine tubyumva kimwe. Haleluya. Ibyo nabyo niko bimeze. Niyo mpamvu uyu munsi ngiye gusaba Pierre atambuke hano imbere, n'abakristo yihitiyemo kumufasha mu rugingo rw'itorero Anglikani ry'u Rwanda, Diocese Butare, Paruwasi ya Shyembe, kuri kanisa y'Inyamabuye, akavuga ati nongeye gukomereza uyu murimo ufatanije na Christine. Pierre rwo aratambuka hano imbere n'abo babyeyi, hanyuma aduhamirize rwose yuko agiye gufatanya natwe kubaka umurimo w'Imana kuri iyi kanisa y'Inyamabuye no muri paruwasi yose na Diocese. Haleluya. Amen. Amazina yanjye ni Kubwimana Pierre, nk'uko pasiteri yabivuze, nasengeraga mu itorero rya ADEPR, ariko kubw'urukundo nakunze sheri wanjye tumukunde Christine, niyemeje kuza gufatanya nawe. Namwe muramwakiriye, ayo macyara y'abantu mubonye. Rero natwe nk'abakristo ba paruwasi ya Shyembe, abo mpagarariye, abari hano n'abadahari, twemereye kwakira Pierre muri cy'itorero nk'urugingo rwa Kristo Anglikani mu Rwanda, Diocese Butare, paruwasi ya Shyembe, ikanisa y'Inyamabuye. Reka nsabe rero umwe muri abishingizi be, nsabe Gerard mu isengesho rwose rigufiya ashima Imana kandi asengera uyu mukozi w'Imana
kugira ngo Imana izamushoboze gusohoza inshingano z'umurimo w'Imana muri iri torero. Mwami Yesu Kristo turagushimira muri kano kanya. Uwo mukozi w'umuhanga icyambere gikomeye cy'amaturinde ubugingo. None amasaha tugushimiye ko mwene data nta gikuba cyacitse mu gihe ateganyaga Mwami Imana kongera kwakirwa muri iri torero. Wamugiriye neza umurindira ubugingo. Kandi amasaha nabwo turaguhimbaje. Uri Imana irema, uri Imana ifite ubutware, uri Imana ifite ubushobozi. Turamusenya ngo imbaraga kandi umugirire neza umurindira ubugingo. Igihe gikomeye cyane Mwana wagize neza yataye amaraso yawe data twese gukora kumenya ariko amasaha ameze neza muhabwe icyubahiro. Tugushimiye byinshi wakoze kuragije ibiri imbere ari igihe gikomeye cyane dusenge mwene data umugirire neza ko yafashe umwanzuro wo kuba muri kano kanya kandi akagira imbaraga nawe zizaganira ishyirwe hejuru. Urakoze kubitwara ugiye kubikora mu izina rya Yesu, amen. Urakoze cyane, reka tubashimire nabo ababyeyi tubaha amashyi cyane. Bakundwa cyane bene data, duteraniye hano imbere y'Imana n'imbere y'iteraniro gufatanisha uyu mugabo Pierre n'uyu mugore Christine gushyingirwa kwera, kandi umubano ni umubano w'icyubahiro wategetswe n'Imana abantu batarakora icyaha, kandi uwo mubano werekana gufatana kwa Kristo n'itorero rye mu buryo bw'umwuka. Uwo mubano wera Kristo yarawushimishije awubahisha kubayo kwe ubwo yatahaga ubukwe i Kana y'i Galilaya, akanakora igitangaza cya mbere. Kandi na Pawulo yawushimye ko ari ukubahwa n'abantu bose. Niyo gituma rero ari nta muntu ukwiye kubikora abiturumbukiye. Ari nako Pierre yabanje kubitegura no kubyitegura hamwe na Christine. Cyangwa ngo bikora bitewe n'irari ry'umubiri nk'uko inyamaswa ugira ubwenge zibigenza. Ahubwo agomba kubikora yitonze, yigira inama neza, yirinda, yubaha Imana, kandi anatekereza icyatumye umubano wera utegekwa. Mu byatumye rero uwo mubano wera utegekwa, icya mbere wategekeye kugira ngo abantu babyara abana, ngo banatozwe ingeso nziza zo kubaha Imana no gushimisha izina ryayo. Murabyumva icyatumye umubano wera utegekwa, kuba abantu babyara abana. Ari nayo mpamvu nubwo isi yahindutse, abantu bakaba basigaye bashyingiranwa bahuje igitsina, umugabo n'umugabo bashobora kubyaranara, umugore n'undi mugore ntago babyarana. Niyo mpamvu nk'itorero ryacu ntago dushobora gushyingira abantu bahuje igitsina. Imana yatinze ko abantu babana bakabyara abana, nyuma yo kubabyara kandi bakanabatoza ingeso nziza zo kubaha Imana, bakanashimisha izina ry'Imana. Haleluya. Hanyuma icya kabiri wategekeye kurinda abantu icyaha cy'ubusambanyi, ngo ahubwo bashyingiranwe kandi bahora ari ingingo z'umubiri wa Kristo zitanduye. Icya gatatu wategekewe kugira ngo bombi babane bafatanije, bari mu mibabaro cyangwa no mu byago, nk'uko bakwiriye kugirirana igihe cyose, mwaba mubabaye mwaba mwishimye, mugomba kubana. Nuko rero aba bantu bombi Pierre na Christine bazanywe no gufatanywa mu gushyingwa kwera. Niho gituma rero niba hari umuntu waba ari hano akaba afite impamvu y'ukuri yatuma Pierre na Christine badashyingiranwa, yayivuga nonaha. Hari uhari ngo azamure turebera aho yaba yanyuze, ntabwo tuhaza, ariko niba hari uhari waba afite impamvu y'ukuri yatubwira ati mfite impamvu yatuma abantu badashyingiranwa. Niba rero hari uyifite kaba acecetse, azahora acecetse ageze iteka ryose. Ariko ntawe uhari, reka tubishimire Imana, duhe Imana amashyi. Rero mu bari hano nta ufite impamvu yatuma abantu badashyingirwa, ariko ngiye kubaza bano bageni, ndababaza kandi nanabahugura kandi ndabihanangiriza, kuko muzi yuko muzabazwa kuri wa munsi w'amateka uteye ubwoba, ubwo ibihishwe mu mitima yose bizahishurwa. Niba hari umwe muri mwe
waba afite impamvu yamubuza gushyingiranwa na mugenzi we nk'uko amategeko yemera, ayivuge nonaha, kuko mukwiriye kumenya neza rwose yuko abafatanijwe muri ijambo ry'Imana ritemera bataba bafatanijwe n'Imana, kandi no gushyingirwa kwabo kuba kunyuranye n'amategeko. None Pierre, hari impamvu waba wabonye yatuma mudasezerana? Ntayo rwose, reka tumushimire nawe kandi. Christine hari nawe ntayo, reka nawe tumushimire. Rero kuko bose nta mpamvu bafite yatuma badasezerana, barabyemeye gusezerana, niyo mpamvu ngiye kubabaza. Pierre, ngiye kukubaza ikibazo, ariko reka nze mbanze ngukopeze ndaguha igisubizo mbere y'ikibazo. Sibyo? Ni metodoloji tugiye gukoresha nyine, niyo ngiyo. Ndaguha igisubizo hanyuma nkubaze, numva ari byurama cya gisubizo naguhaye. Igisubizo kiravuga ngo mwemeye niyo. Urumva? Hanyuma rero ikibazo kirabaza ngo wowe Pierre wemeye umugeni Tumukunde Christine kwaba umugore wawe ushyingiwe, ngo mubane umubano wera abashyingiwe mukurikije itegeko ryera ry'Imana, uzajya umukunda umukuyakuya, kandi uzajya umurinda ari muzima cyangwa arwaye, uzareka abandi bagore bose ubane nawe wenyine iminsi yose muzamara mukiriho mwembi? Mwemeye niyo. Aragitsinze ngo amanota yose yayabonye. Christine, wemeye umugabo Pierre kwaba umugabo wawe mushyingiranywe, ngo mubane umubano wera abashyingiwe mukurikije itegeko ryera ry'Imana, uzajya umwumvira umukorera, uzajya umukunda, uzajya umwubaha, kandi uzajya umurinda ari muzima cyangwa arwaye, kandi uzareka abandi bagabo bose ubane nawe wenyine iminsi yose muzamara mukiriho mwembi? Nawe yagitsinze, amashyi. Amanota yose bayabonye. Rero reka nsabe umusaza wa Christine yigire hafi hano atwemerere niba agiye kumutanga. Kubafataho ntabwo byemewe kubera kwirinda, arahagarara hano atubwire ko yemeye kumutanga mu izina ry'umuryango. Hagarara ureba rino terano ry'aba bantu, babwira uti nemeye kumutanga, hanyuma numara kubyemera natwe tubashyingire. Nemeye kumutanga. Nubwo byamugoye. Urabona amashyi menshi rwose. Mugiye guhagarara murebana, kandi mugiye gukomeza muhana amasezerano, muyahamya rwose, muyashimangira. Bw'Imana Pierre, ndakwemeye Tumukunde Christine kuba umugore wanjye, dushyingiranwe ngo tubane karamata uhereye none, mu mahoro no mu byago, mu butunzi no mu bukene, urwaye cyangwa uri muzima. Nzajya ngukunda ngukuyakuya kugeza aho urupfu ruzadutandukanyiriza, nkurikije itegeko ryera ry'Imana, mbikurahiye ntyo. Amashyi. Mwakumvise yuko ibyo byose azabikora akurikije itegeko ryera ry'Imana. Haleluya. Ntabwo azakurikiza amabwire n'amabwiriza y'abandi bantu, azabikora akurikije itegeko ryera ry'Imana. Rero reka twumve niba Christine nawe agiye kumuha amasezerano nk'aya ngaya. Njyewe Tumukunde Christine, ndakwemeye kubw'Imana Pierre kuba umugabo wanjye dushyingiranwe, ngo tubane akaramata uhereye none, mu mahoro no mu byago, mu butunzi no mu bukene, urwaye cyangwa uri muzima. Nzajya ngukunda nkugusha neza, nkumvira kugeza aho urupfu ruzadutandukanyiriza, nkurikije itegeko ryera ry'Imana, mbikurahiye ntyo. Arakoze cyane nawe. Imana ibahe umugisha byose, ngo bazajya babikora bakurikije itegeko ryera ry'Imana. Imana ibahereze umugisha. Reka nsabe rero bano babyeyi babo badufashe batuzanire impeta
impeta ni ikimenyetso cy'isezerano, isezerano ry'ubudatandukana, kuko izi mpeta reka bazizane turebe. Nibyo uko biri, ni impeta zisa neza, zishayininga, zibengerana, kandi nta hantu zitandukanirije. Bivuze ngo aya masezerano akeye ameze neza kandi adafite aho agomba gutandukanira, niyo bagiye guhana ikimenyetso. Reka rero dusenge, dusabe umugisha ku bw'izi mpeta, hanyuma bazambikane. Mana, turagushimiye ku bw'iyi neza n'urukundo dukunda, kandi urwo rukundo wahaye bene data Pierre na Christine bahamirije imbere yacu n'imbere y'iteraniro n'imbere ya Mana, uyahe umugisha, kandi izi mpeta zibagiye kwambikana uzeze, zikomeze kuba ikimenyetso cy'urukundo rudatandukana, uhere no kwa iteka ryose, mu izina rya Yesu Kristo umwami wacu, amen. Mpanditse iyi mpeta ntubahishije umubiri wanjye, nguhaye ibintu byanjye byose, mbivuze mu izina rya Data wa twese n'iry'Umwana n'iry'Umwuka Wera, amen. Amen. Amashyi rwose. Christine nawe ngo hari ibyo afite kandi agomba gutanga nk'uko bamuhaye byose, nawe agomba kubitanga byose, nta na kimwe asigaje. mwambitse iyi mpeta, mubahishije umubiri wanjye, muhaye ibintu byanjye byose, mbivuze mu izina rya Data wa twese n'iry'Umwana n'iry'Umwuka Wera, amen. Amashyi n'impundu, babyeyi mutanga impundu. Reka nsabe, kera rero abantu bajyaga bagirana amasezerano bagiraniye mu muryango cyangwa hagati y'imiryango. Umuhungu agiye kurongora bagiraga ikimenyetso bakoresha bitaga umwishywa n'amata, hanyuma yamara kuyacira umukobwa akamwambika wa mwishywa, akivuga ati ndakurongoye mwene runaka. Hanyuma abagabo bakagira gute? Abagabo bakivuga, ababyeyi bagakora iki? Bakavuza impundu. None rero uyu nawe amaze gutanga isezerano ry'uko amuhaye ibye byose. Ngiye kubasaba twongere abagabo mutanga amashyi, ababyeyi batanga impundu cyane. Ngaho rwose. Mana y'iteka, muremyi kandi murinzi w'abantu bose, turagushimira yuko ari utanga ubuntu bwose bw'umwuka, kandi ko ari wowe uri mu bugingo buhoraho. Nuko turakwinginze uherereze umugisha wawe aba bantu bawe, uyu mugabo Pierre n'uyu mugore Christina, abo dusabira umugisha mu izina ryawe, kugira ngo nk'uko Isaka na Rebeka babanaga batuva mu isezerano, aba ariko aba nabo basohoza indahiro barahiye n'isezerano basezeranye. Iyi mpeta itanzwe kandi ikemerwa niyo kimenyetso kandi umugabo wo kubihamya. Bajye babana iteka bafitanye urukundo n'amahoro ruboneye rwose, kandi bakurikiza amategeko yawe, tubisabye mu izina rya Yesu Kristo umwami wacu, amen. Reka mbasebe bafatane mu biganza by'iburyo bombi, ibiganza by'iburyo hanyuma bazamura, no gusukamye muzamura amaboko mufatanye mu biganza, kuko Pierre na Christine bahuje umutima ngo bashyingirwe gushyingirwa kwera, kandi babihamirije imbere y'Imana n'imbere y'iteraniro, basezeranye batyo kandi babyerekanishije gutanga impeta no kuyakira kandi no gufatana mu ntoki. Nicyo bituma mvuga nti aba ngaba Pierre na Christine ni umugabo n'umugore bashyingiwe, bivuze mu izina rya Data wa twese n'iry'Umwana n'Umwuka Wera, amen. Amen. Duhe Imana amashyi menshi. Imana Umwana, Imana Umwuka Wera, ibahe umugisha, ibakize kandi barinde. Uwiteka abagirire imbabazi, abarebane urukundo, abagwize imigisha yose y'umwuka n'ubuntu, kugira ngo uburyo muzabana mukiri muri ubu bugingo muzatunge ikizaza muhabwa ubugingo budashira,
rwose urutonde wacu. Reka mbasabe bahaguruke mwongere muhagarare murebane kugira ngo umwitegereze neza. Wahawe ububasha bwose, sibyo Pierre? Yaguhaye byose, none ni wawe. Imana irareba isanga atari byiza umuntu haba wenyine, reka muremere umufasha mwiza bazabana akaramata, reka muremere umufasha mwiza bazabana amahoro. Uwiteka Imana isingiriza Adamu ubutishura Amajwi rwose barakoze cyane. Imana ibamugisha. Nagira ngo ngiye kubaha umwanya utari munini bagire icyo batubwira, hanyuma nibarangiza turatanga ituro ry'ishimwe. Hariya hari dushyiramo ituro, baratubimburira, hanyuma n'abandi bashyiremo ituro ryabo ry'ishimwe, hanyuma turakomeza n'ibintu turi bubagezeho. Tubahaye umwanya mutubwire umunezero mwumva mufite kuri uyu munsi, n'impamvu wenda mwumva mwishimye, kuko nabibonye ubwo kunezerwa byo muranezerewe. Haleluya. Amen. Nanezerewe. Turabashimiye ukuntu mwese mwemeye kuza kwicara hano mu nzu y'Imana. Imana ibahe umugisha. Iki ni igikorwa gikomeye cyane. Uwiteka yatugiriye neza. Imana ikomeze kubarinda. Shima Imana mutima wanjye we, shima Imana yakubatuye, shima Imana uwe udahemuka. Nari kure na byiringiro namba narifite by'amasezerano y'ibizaba, nari kure y'Imana. Haleluya. Turashima Imana ko yabanye natwe, twabonaga bikomeye ariko yaraturinze ubwo basubikaga n'ibyorezo nyine bikaze, ariko turashima Imana ko yabyemeye n'uyu mwanya ukaboneka. Nubwo turi bakeya twakabaye nyine tutanambaye n'udupfukamunwa, ariko ye nta kundi byagombaga kugenda. Uko biri kose turashima Imana. Turabashimiye mwitanze muradushyigikira. Imana ibamugisha. Murakoze cyane. Twongere tubahe amajwi. Iyi korasi yo gushima Imana dukora n'uwo murimo mwiza. Imana yohereza umugisha. Twese duhagaze. Abaririmbyi mudufashe. Murashaka ko Christina se kandi arakomeza agatera ikorasi. Nindutagushima wa mana we, nindutaguhimbaza wa mana we, nindutagushima wa mana we, nindutaguhimbaza wa mana we, waturindiye abageni wa mana we, nindutagushima wa mana we, nindutagushima wa mana we, nindutaguhimbaza wa mana we, nindutagushima wa mana, nindutaguhimbaza wa mana. Haleluya. Nindutagushima wa mana, nindutaguhimbaza wa mana. Nindutagushima wa mana, nindutaguhimbaza wa mana. Watugiriye neza wa mana, nindutaguhimbaza wa mana. Nindutagushima wa mana, nindutaguhimbaza wa mana. Ibintu ni Yesu
abageni ni Yesu wabikoze turanezerewe. ibintu ni Yesu wabikoze turanezerewe. Murakoze cyane, tugiye gukomeza dusenga Imana. wagize neza kuko waraturinze nyiringabo tinda tutari kure turi abanyabyaha ariko kubyumvira n'urukundo ugira uremera uraturinda izina ryawe rigeze hejuru. Tugushimiye uno munsi wabashije kutugirira neza ni ukuri ukaturinda kugeza amasaha nk'aya ngaya. Wabashije kurinda umukwe n'umugeni isaha nk'ibashyahunika umwuka w'abazima, natwe ubwacu wabashije kuturinda nta gikuba cyaducitse izina ryawe rigeze hejuru. Nuko mukunzi mwiza rero niko nongeye gusabira data twese n'umuriro abana bacu bari imbere yawe. Uwiteka rero ni ukuri wabashije kubakorera databuja wa muhango wo kugira ngo bashyingire bambikane impeta. Tubasabiye umugisha uturutse ahera hawe, tubasabiye databuja uburinzi buturuka kuri wowe, izina rye nirihabwe icyubahiro. Mukunzi mwiza rero tubasabiye kugira ngo databuja uzabahe kugira ngo babyare baheke. Tubasabiye ubwumvikane mu rugo rwabo, tubasabiye umugisha w'iburyo n'ubumoso. Databuja nibagutabaza ujye ubatabara, nibararama bareba mu ijuru data twese ujye ubumvira, izina rye nirihabwe icyubahiro. Tugushimye ibyatubayeho mukunzi mwiza, komeza ubigenze neza nk'uko wabitangiye, ubwo ubisoza amahoro turabigushimira, izina rye nishyizwe hejuru. Urakoze nakubwira byinshi ariko wowe uzi ibidukuri byatugirira umumaro, ukomeze kubibera mu izina rya Yesu. Amen. Amen. Urakoze cyane. imukuramo urubavu rumwe gusa ibasubiza inyuma uko niko Adamu yabonye umufasha we Eva uko niko Adamu yabonye umufasha we Eva. Bibiri irabaza umugore mwiza wamukura he muri isi ufite ingeso nziza ndetse n'imico myiza kuva mu bwana bwe kugeza ubu ufite umutima umeze nk'uko Imana ishaka wamukura he muri isi. Bibiri irabaza umugore mwiza wamukura he muri isi ufite ingeso nziza ndetse n'imico myiza kuva mu bwana bwe kugeza ubu ufite umutima umeze nk'uko Imana ishaka wamukura he muri isi. Amahoro Imana itanga aruta umuntu wese wakwibwira, ajya arinda imitima yanyu n'ubwenge bwanyu kugira ngo mukomeze kumenya no gukunda Imana n'umwana wa Yesu Kristo umwami wacu. Kandi umugisha Imana ishobora byose, Imana Data wa twese, Imana Umwana, Imana Umwuka Wera, ibane namwe, ibarinde ibe mu rugo rw'abageni, ikomeze kurinda igihugu cyacu n'isi yose, kandi kugira ngo umugisha uva ku Mwana Data wa twese, Umwana n'Umwuka Wera n'Umwami iteka byose. Amen. Turasoza rero turirimba indirimbo ya 93 mu gushimisha. Umunsi mwiza nibuka nubona kwemereyeho ambere y'umucunguzi yemwisi zawe mwishime
icyaha warangije kurokora uwawe na muntu wanjye iryo ryita ukitika taburane kugitaba singize singize Yesu wanyogeje icyaha anyigisha inzira ye wasengeje inezeze singize singize Yesu wanyogeje icyaha wasengeje inezeze Yesu wanyogeje icyaha umugore mwiza cyangwa se umugabo mwiza aturuka ku Uwiteka Imana umubonye aba abonye ikintu gihenze cyane kiruta ndetse na zahabu ubwo niko Aburahamu yabonye umufasha we Isaka yabonye umufasha we Rebeka niko Aburahamu yabonye umufasha we Sara niko Isaka yabonye umufasha we Rebeka Bene data nshuti umaze kumva agaciro k'umugabo n'umugore ntihazagire umwe mu b'ikigeragezo kundi mwihanganirane Bene data nshuti umaze kumva agaciro k'umugabo n'umugore ntihazagire umwe mu b'ikigeragezo kundi mwihanganirane mujye mukunda gusenga Imana kugira ngo izabafashe mu rugo rwanyu mukora byose mukunda gusenga Imana kugira ngo izabafashe mu rugo rwanyu mukunda gusenga Imana kugira ngo izabafashe mu rugo rwanyu mukunda gusenga Imana kugira ngo izabafashe mu rugo rwanyu Jay Jones. Come on. Girl, I know you want me to take it down, 'cause he can do it like that. Tell me what you like, 'cause we got all night. I'm leaving all this up to you. Take some shots with a real nigga. Hit the club, pull it up, tell them all liquor. VIP turning up while you still missing. Won't love, come on, promise that I'll give it to you. It ain't your fault why she wanna leave. She just know that she deserves better. I think she choosing and she picking me. Say she wanna fuck with real winners. And you know just where to go if you really wanna find me. You don't have to look too far. Just look ahead and you won't be lost to bring your shawty here tonight. You must be lost. She coming home with me tonight. I don't know what you are thinking about.
bringing your girl around me. Don't you bring your girl to the studio unless she's tryna lose that hoe. A little fucker when she lose control. And for a second you was out the room, and you ain't know where she was already gone. She wasn't yours since the song came on. She finna leave with a real nigga. I put it down, you better do. Sorry, bro, you gotta deal with it. She ain't worried about you. The biggest mistake you made is let you go before you leave this place so low. You must be lost to bring your shawty here tonight. Don't feel bad, my nigga. It happens all the time. You must be lost. She coming home with me tonight. Don't feel bad, my nigga. It happens all the time. Don't you blame me. You brought her through at the wrong time. You can't be mad at me. Blame yourself, nigga, check yourself. Haven't you heard that it's bad for your health to bring your girl around me? Now we chillin' in the lobby, my hands all over your body. Said you wanna lead a party to the crib, 95 down the highway. I could see it, baby girl, I know you're down. Your man don't treat you right, so tell him that. You must be lost to bring your shawty here tonight. Don't feel bad, my nigga. You must be lost. She coming home with me tonight. Don't feel bad, my nigga. It happens to all these Ngo hanyuma mufatanye mu twugururire amarimo kugira ngo abantu bose bahabwe ikaze ku mugaragaro. Murabona ko rwose ku bufatanye bwabo nk'uko babyiyemeje. Ndashimira cyane, ndabona umwe araturuka hepfo undi agaturuka ku ruhande, uko byagenda kose harakinguka. Mugerageze rwose mukore uko bishoboka, mufatanye hakinguke. Nimubona ko kantu katari buborohere mwareba ukundi kuntu mubigenza mugafatanya hagakinguka. Kamuzamura hejuru mwese se none bafata hejuru. Barashimira cyane. Aha ni mwongere mutera intambwe nk'ebyiri mwegere imbere mu nzu. Mutera intambwe ebyiri rwose, ako kantu gasubize hino bagufashe. Ntuzigera wicwa n'inzara, ntuzagira inzara n'inyota. Ubwo ni bwa bufatanye bwanyu bafashe. Neza rwose. Ibintu ni byiza, ni mugomba neza byo mwishima, nako rwose yarafite n'inyota. Mwongere rwose. Ni byiza cyane. Hanyuma nawe rero aragira ati rwose nshobora kumva ngo nanjye ngende gutyo gusa, murabona ko ari ibintu bishimishije. Mubambera amashyi rwose biryoheye amaso, murakoze cyane. Mushobora kongera kubafasha no mugatambuka, araza kubasangisha aho muri ntacyo bitwaye. Beautiful people, top designer clothes, front row fashion shows. Ngo urebye muri uyu mwanya icyari cyatuzanye aha ngaha cyangwa se igitumye turi muri uyu muryango, niko twabuhekeye Christine tumubazanye ndumva urebye nihaboneka n'undi mwanya muraza kumva ubona ko twandura n'ibindi nta kibazo. Murakoze cyane. Umukobwa yadutumye kumusabira, kongera akatwereka ko yasanze ari we koko batakuguraniye.
babonye ari wese babonye ariko neza neza murakoze cyane umugeni n'uyu nk'uko mwabivuze ari mwibeshye Imana ibamera umugisha ni byiza ko twishimye ko turi umuryango w'abakristo ntitwari kubeshyana kandi ntabwo twari kuba twaratangiye neza ngo dusoze nabi. Ni byiza rwose ko twaje kandi mukaba mushimye ko umugeni twabazaniye ari we. Uriya mu kanya nibiza gushoboka baza gukenera kumubona yambaye nk'abagore nawe winjira mu muryango w'abagore turamwakira. nibyo koko nongere gushimire mu mwanya bagenzi bo muri uyu muryango bose baduherekeje uyu munsi. Mbashimire mwebwe mwaduherekeye uyu munsi, mbashimire cyane cyane ku mateka tumazemo igihe y'uru rugendo dushoje uyu munsi, kubera ko mwabaye barutica umugambi. Cya mbere ntimwatunanije, mwaduhaye umugeni udaseta ibirenge, kandi nibyo imiryango yacu yari isanganywe nta gitotsi kirimo. Gahunda zose twahanye amatariki mwarayubahirije, n'uyu munsi ibyabaye byose byagenze neza kubera muri barutica umugambi. Rero nibyo kubashimira cyane. Umugeni mwatuzaniye natwe tubijeje ko ari umwana winjiye mu bandi, kandi ko tuzakomeza kubarerera neza nk'uko mwamureze neza namwe, ndetse nk'uko babivugaga mu kanya, wa mugani ufata uwo mwanya nawe agende yitegure yambare nk'umugore wageze iwe, ariko nabyo agomba kubihererwa uruhushya kugira ngo afate urugo koko, amenye uko azajya bakira, amenye uko azajya atekera umugabo we. Ubwo mu kanya kari imbere namara kwitegura n'umugabo we, murabasanga aho bateguye maze mubahe urwo ruhushya. Murakoze. Turi mu muhango wo gutwikurura, byagenze neza. Ubu umugeni yabaye umugore, umusore umukwe yabaye umugabo mu rugo. Tukaba dushimira umuryango wo kwa Dawayeri udusozereje uwo mugambi nanone, nk'uko twashimaga ko n'indi yose yagenze neza. Bakaba banabahaye umugeni wabaye umugore, umukwe wabaye umugabo, babahaye uruhushya
ko gutangira gukora kwakira abashyitsi, inshuti, ababyeyi, abavandimwe muri uru rugo. Ibyo byose rero akaba ari ibyo gushimirwa, ndetse kubera ko Peter yabaye umugabo iwe, ndagira ngo ubwe ahaguruke ashimire ababyeyi, atubwire n'ibyabaye uyu munsi byose uko yabibonye. Uyu munsi ukuri turanezerewe, tunezerewe n'igikorwa cyabaye uyu munsi. Mbere na mbere mbanje gushima famiye yose yemeye ko tugendana, aho twazamutse hose n'aho twamanutse nta kibazo kigeze kiba mu nzira. Mufashe duhe Imana icyubahiro. Nuko rero mwese ndabashimiye nk'uko muri hano ni mu rugo, ni karibu muzahore muza kudusura. Na madamu ari hano, tumukunde Christine, ndamushimiye n'urukundo yampaye uyu munsi. Imana ikaba yemeye ko igikorwa twari twatangiye ikirangiza. Imana ihabwe icyubahiro, nawe yahaguruka akagira icyo avuga. mwakoze nk'uko bivuze, turabashimiye ko mwadushyigikiye, mukaba ababyeyi bacu bitanze bakatugeza no mu rugo, aha niho muzajya mudusanga. Mwakoze, Imana ibahe umugisha. Ushimire naguha n'ubutumwa, aka kamverope karimo ubutumwa, icyubahiro duhaye marene waherekeje waduhekeye. Bose ko mwatwakiriye n'uko mwadufashe turabinezerewe, kandi turaza no kubishyikiriza n'abandi tutari kumwe hano, kandi ntekereza ko nabo biri bubatere ibyishimo. Rero nk'uko ibirori ntibirangira ahubwo bihoraho, ngira ngo tucyakira buno butumwa, ndumva nifuza ko ejo ku munsi w'ejo mwazohereza uyu mukwe n'umugeni cyangwa se aba bana kugira ngo bazaze kuramutsa ababyeyi ku munsi w'ejo. Amasaha yose turikiwe, bibaye byiza turumva mwaza kuduha tukabasha kujyana ubutumwa bwiza murakoze. Murakoze. Ntabwo ntibategeka, ubu ngubu bari mu rugo rwabo, nibo babyumvikanaho. Hanyuma rero ntakanozagendo umeze neza n'ukuri, ni nk'akayaga ku kiyaga cyangwa ibirenge biri mu mazi y'akazuyazi. Nibyo twita active love, ryoherwa na active love, twigumire mu active love, active love, active love.